nzi neza cyangwa mwaba ndi muraho ndabasubije mu izina rya Yesu ry'umwami wacu. Aha ngaha rero tugiye kujya turebera hamwe ibyigisho ndetse n'ingingo ya buri munsi mu byigisho biyobora abakuze kwiga Bibiliya mu itorero ry'Abadiventisiti b'umunsi wa karindwi nk'uko mubibona kuri iki cyigisho. Rero iki gihembwe tugiye kuzigana cyangwa se kuzarebera hamwe igitabo cy'Abefeso. Ubwo rero wowe kwiga karindwi bigora cyangwa se gusubira mu byigisho ntubona akanya, wakandaho ukareba kugira ngo ukurikirane ibyigisho. Icyigisho cya mbere rero ni mu rwandiko Pawulo yandikiye Abefeso. Tugiye kuzarebera hamwe icyo Pawulo yari agamije cyangwa se icyo twanabigiraho mu gihe bari barimo natwe uyu munsi, wenda hari igihe rimwe na rimwe tugira ibihe bimeze nk'ibyabo. Rero icyigisho cya mbere kiravuga ngo Pawulo n'Abanyefeso. Aha ngaha ku isabato nimugoroba naho icyigisho kimwe kizaboneka mu Befeso igice cya gatatu mirongo cumi na gatatu na Befeso igice cya mbere mirongo icyenda n'uwa cumi. Icyo kwibuka kiravuga ngo itumenyesheje ubwiru bw'ibyo ishaka kubw'ineza n'ubushake bwayo, aribyo yagambiriye kera kugira ngo ibihe nibisohora ibone uko iteraniriza ibintu byose muri Kristo, ari ibiri mu ijuru cyangwa ibiri mu isi. Aha ngaha rero ni isomo Pawulo aduha mu Befeso igice cya mbere mirongo icyenda. Itumenye cyangwa se Imana yahishe ubwiru bwayo kugira ngo byose ibiteranyije muri Yesu Kristo, kuko ari we mwami n'umukiza wacu. Aha ngaha rero ingingo yo ku isabato nimugoroba ifite amagambo avuga ngo igihe twandika ikintu runaka tuba dufite intego iduteye gukora ibyo. Akenshi iba ari intego iremereye. Nk'urugero mu mwaka w'igihumbi magana ane mirongo itandatu na gatatu, Abraham Lincoln yanditse amagambo y'imbwirwaruhame yamenyekanye cyane yise Gettysburg Address. Nyuma y'intambara yashyamiranyije Abanyamerika ndetse abasirikare barindwi ibihumbi birindwi bakabasha gupfa, muri iyo mbwirwaruhame yararikaga abakuru bahanze Amerika, Lincoln yagaragaje ukwizera yari afite yuko iyo ntambara yashyamiranyije Abanyamerika yari ikigeragezo gihinduka cyerekana niba iryo shyaka ryahanzwe mu gihumbi magana arindwi mirongo irindwi na gatandatu ryari kuzaramba cyangwa rikarimbuka rikava mu isi. Iyi Pawulo rero nawe yandikira Abanyefeso yari afite intego yimbitse imutera kwandika urwandiko rwe. Impamvu ya mbere ni uko yari ari muri gereza, iya kabiri ni akarengane kari gakomeje ndetse n'ibishuko ku buryo Abefeso bari mu kaga ko kwiheba. Pawulo abibutsa ibyabaye igihe bahindukiriraga Imana bakakira Kristo nk'umukiza wabo, maze bagahinduka umugabane w'abagize itorero. Bahindutse umubiri wa Kristo nk'uko tubibona mu masomo atandukanye ari mu Befeso, ndetse n'ibikoresho bikoreshwa mu kubaka urusengero ari rwo mugeni wa Kristo, rukaba n'umutwe w'ingabo zatojwe neza. Bagira uruhare rw'ingenzi mu gusohoza umugambi ukomeye w'Imana, guteraniza ibintu byose muri Kristo Yesu. Pawulo yandika ashaka gukangura abizera bo muri Efeso kugira ngo basobanukirwe uburyo bwuzuye n'abo bari bo ndetse n'amahirwe bafite yo kuba abayoboke ba Kristo. Ese wowe wumva agaciro kawe ko kuba umukristo ari akahe? Aha ngaha rero ni ingingo yo ku isabato nimugoroba iri kutubwira ese muri make Pawulo n'Abanyefeso umugambi Pawulo yandikiye Abanyefeso afite ni uwuhe? Rero muri video ikurikiyeho turareba ingingo yo ku wa mbere. Reka Uwiteka abagirire neza mu izina rya Yesu. Murakoze.